mu byukuri nubwo tujya mu rusenge tukabyina ibyo tubyina tuzi ibyo tubyinamo nti ikibazo huko niba nzi ko ntaha mu rungo agenda nkajya mu cyumba cy'umugore mugoro akajya mu kiwe urugo rwarasenyutse ejo niho bizagana muri divorce umunyarwanda yaravuze ngo ntazibana zidakomanya amahembe bishatse kuvuga iki nubwo twubatse urugo toro rya duhaye umugisha ntibivuze ko twinjiye muri paradizo ni urugamba rw'ubuzima tugomba kurwana twembi umugabo n'umugore iyo rero twamaze kumva yuko hari nta kibazo gihari sheri wanjye ndamukunda ni mwiza menya ko ari umuntu azajya intege nkiye ariko unitegure ese mu gihe agize intege nke nzamwihanganira gute nk'icyo wavugaga umuntu arahiye ariko umugabo ati nubwo uhiye nagukunze ntitaye uko wasaga nzagukunda n'ubundi buziraherezo ubundi mu cyongereza baravuga ngo love is not how much you say I love you it is how much you care ntabwo ari kuvuga ngo ndagukunda cyane I love you so much ndagukunda sibyo bihagije it is how much you care uburyo wita ku muntu so rero iyo abantu batakaje kwitanaho care ni usanga none uhaza akantu gato kagatuma abantu batandukana akantu gato kagatuma umuntu afata umuhoro agateha mugenzi we akantu gato kagatuma umuntu yica umwana we ngo nuko yibye ibicere 200 akantu gato kagatuma umuntu aca umwana akaboko ngo nuko ngo yakoze mu nkono ariko se ntekeze ngiye nkiri umwana ntago nabikora kuki ngiye batanciye akaboko ariko reaction nk'izo ngizo z'umujinya wihuze utuma abantu batangira kugirana amakimbirane ugasanga abantu babana mu nzimwe ariko umwe afite icyumba araramo ndagira icyumba araramo mu byukuri nubwo tujya mu rusenge tukabyina ibyo tubyina tuzi ibyo tubyinamo nti ikibazo huko niba nzi ko ntaha mu rungo agenda nkajya mu cyumba cy'umugore mugoro akajya mu kiwe urugo rwarasenyutse ejo niho bizagana muri divorce abakristo benshi baziritwa nuko itoro ritemera divorce abenshi bakunda gutandukana kenshi niba no mu nzego za leta babazi ko n'undi itegeko rirahari ryemera ko umuntu agomba gutandukana nawe mu gihe umugabo atarugo se mu gihe hari cy'amategeko biteganyaho ariko mu itoro twe twavuga nk'abakozi b'Imana ngo mu gihe abantu mugiye kubana mu bana karamata aho karamata rero ntibivuze ko tuzabana muri paradizo tuzagira ibibazo tuzarakarana ibibazo ntago byabura ariko ikiba gikene ese ibibazo nibyo kudutanya habwi ibibazo biro kugira ngo bidufashe none no kwiga uko tubana neza kuko ubundi muri problem solving skills umuntu agomba kumenya ngo se ikibazo iyo kije no kugira ngo kintandukanye n'umugenzi wawe ahubwo ikibazo kiraza kikatwigisha tukamenya uko tubana so mu muryango rero ntabwo ibibazo bizabura ubukene burahari intambara zizaboneka aba bashaka gusenya ngo barahari ntibazabura ariko icyo abantu bagomba kumenya nuko gutandukana divorce ntabwo ari cyo gisubizo uko divorce ibayeho abantu bakunda kugirwaho n'ingaruka n'abana reba abana usize bafite imyaka 5, 6, 8, 10, 10 n'ingahe abana bari bagikeneye kugira uburere buhabwa n'ababyeyi umugabo aciyeho n'umugore aciye ahangaha niba no bantu dusanga mu mihanda kuko babuze care ntababuze kuko ubundi urugo bano bana bavukira mu rukundo bavuka kuko ngiye nakunze umugore wanjye nta rukundo rwabaye hagati yanjye n'umugore ntago twabyara abana uru rukundo ni rwo rubaterura rukabageza ku cyerekezo bifuza rukabagira abagabo rukabana bagira abagore bakabahishingana.